tugiye gutegura crusade yego kuko nabivuze kubufatanye na n'umurenge wa Remera turareba cyane ku biyobyabwenge tukareba abana batoya batwara amada adateganyijwe kizaba kuri wa gatandatu guhera saa saba kugera saa kumi n'imwe z'umugoroba tuzatuma turakora ibikorwa bitandukanye tuvuga ijambo ry'Imana dufatanyije n'ubuyobozi bwacu bw'umurenge wa Remera aho dukorera mu mujyi wa Kigali abana bamara bayoborwa na social media barashaka kwigana abantu bo hanze ejo bundi kwa gatandatu natanze urugero rw'umwana w'umukobwa ababyeyi bampaye we kuvugana nawe batireka tumuhe pastor we navugane nawe twumva impamvu n'umwana mutoya ariko ari hanze bamujyanye kwiga bagiye kumva bumva asigaye abana na boyfriend umwana aransubiza ngiye deep cyane nkoresheje counseling n'ibindi kumara igihe aransubiza arambwira ngo twashaka kugira ngo dufungure YouTube channel ngo tujye dukoreraho kiriya kintu kitagute prank nitwa Pasteur Julienne Kabirigi Kabanda ndi umushumba wa Grace Room Ministries akaba ari ari ministère ikorera hano mu mujyi wa Kigali n'ahantu hatandukanye hirya no hino ku isi tukaba by'umwihariko dufite igikorwa ntekereza ko ari ubwa mbere cyaba kigiye kuba giteguwe na Grace Room Ministries kubufatanye n'umurenge wa Remera ari nawo umurenge dukoreramo nka ministère tunabashimira cyane umurenge uburyo badahwema kudufasha buri gihe batuba hafi nka ministry iyi nshuro rero twateguye croisade cyangwa crusade cyangwa ivugabutumwa ryo hanze open air crusade izaba kuri wa gatandatu uyu nguyu tugiye kugera tariki 16 navuga ko tugiye gutegura crusade yego kuko nabivuze ku bufatanye na n'umurenge wa Remera tugamije ibintu navuga byugarije twese nk'abanyarwanda nk'abatuye igihugu cyacu nk'abatuye u Rwanda turareba cyane ku biyobyabwenge tukareba abana batoya batwara amada adateganyijwe turimo turarwanya ibintu bitandukanye tutayobewe nk'abanyarwanda ariko twebwe nka ministry nka Grace Room twizera neza kubera experience tumaze kugira twagiye tugira ibiterane bitandukanye tumaze iminsi dukora ibiterane by'urubyiruko gusa twagiye duhuza urubyiruko tubona umusaruro uvuyemo tubona n'umusaruro ukomeye cyane abana bakavamo bakatura ibintu bakoraga bigoye kugira ngo babe babwira ubuyobozi yaba ari ubuyobozi ababyeyi mu ngo umwana akakubwira ngo nshobora kutabibwira mama sinabibwira papa atari ku ijambo ry'Imana ryankozeho numva nava muri izi ngeso numva nava narekeraho gukoresha ibiyobyabwenge numva ngize ndashaka kubivamo mumfashe mbivemo gute bimaze guhinduka addiction tugira iyo concern cyane nk'ubuyobozi bwa Grace Room Ministries twumva noneho dushobora gusohoka hanze ubundi twabahamagaraga bakadusanga n'uyu wa gatandatu twari dufite umunsi wose twiriwe mu rusengero guhera mu gitondo saa yine kugera saa kumi n'imwe so twateguye iki gikorwa kuri uyu wa gatandatu kizakorerwa hanze muri Remera mu murenge wa Remera aho bita muri Nyabisindu azaba ari cyo gikorwa cya Grace Room cya mbere cya crusade yo hanze tuzaba dufitemo ibintu twateganyije bitandukanye kuko tuzagira ibibazo byo kubaza abaturage bazabatuganye twateganyije impano zitandukanye zo gufasha abantu kuva mu bukene n'ibindi ku babyeyi twateganyije ibintu bitandukanye utsindiye dufite ibibazo tuzabaza ibiyobyabwenge kubivamo ibintu nk'ibyo watsinze akabona igare ari nk'umuntu w'umupapa
rishobora kumufasha kugira icyo yinjiriza umuryango harimo ibikoresho bitandukanye by'ishuri ku banyeshuri batoya harimo ibitenge ku babyeyi harimo kugenera abantu dutewe naho tuzaba dufite uko ubushobozi buzaba bungana kureba abakeneye ubushobozi mutuelle de santé kubatarazibona kandi bari mu cyiciro kibigenewe cya mbere mu magambo make nicyo gikorwa dufite kizaba kuri wa gatandatu guhera saa saba kugera saa kumi n'imwe z'umugoroba tuzatuma turakora ibyo bikorwa bitandukanye tuvuga ijambo ry'Imana dufatanyije n'ubuyobozi bwacu bw'umurenge wa Remera aho dukorera no mu mujyi wa Kigali Imana iba umugisha mwinshi Grace Room ntabwo ikora yonyine dufatanya n'ubuyobozi bwacu turi mu murenge wa Remera hano nyine mu mujyi wa Kigali dufatanya gute dufatanya nuko badufasha cyane mu kumenya abo bantu ayo matsinda nta kintu dukora tutababwiye muri zo outreach muri ko gusohoka tubasanga baba babizi iyo nka ministry tugira gahunda yo gukusanya inkunga tugenera abo bantu batishoboye abo bana baba teenagers abo bana bakiri batoya batashoboye kubona uburyo biga ubuyobozi bukadutungira intoki muhere hano uru rugo ahanaha nimuce hano nimufashe hano ubuyobozi butuba hafi cyane ku buryo turashima cyane ubuyobozi bw'umurenge wacu wa Remera baradufasha n'iki gikorwa cyo kurwanya ibiyobyabwenge mu murenge wacu no mu karere kacu barimo barabidufashamo cyane kugira ngo dushobore kugera hirya no hino turwanya ibiyobyabwenge no gutwara madamu bana n'ibikorwa byose biteye isoni mu bana bato ya merci nkuko mwabivuze mufitanye uhari uburyo mukorana na leta ariko mu buryo mukorana n'ababyeyi kuko turabizi ko umuntu ahera mu muryango mbere ko agera hanze muri sosiyete hari abana bagira ibibazo byo kurumba bakajya mu ngeso zitari nziza atari uko iwabo batishoboye iwabo bafite ubushobozi bifashije ariko hakabaho kwa kurangara kw'ababyeyi ntibite kuri za nshingano zabo z'ababyeyi kugira ngo barire abana neza babayobore mu ngeso za nyazo muzakorana gute n'ababyeyi usibye kuba mwakorana na leta ariko na leta haba hariho uruhare rw'ababyeyi bafasha leta kugira ngo twubake umunyarwanda ufite indangagaciro ndumva nasubiza ko nkurikije experience y'igihe tumaze muri ibi bintu by'urubyiruko twageze ahantu dusanga yego ababyeyi bafite uruhare rwabo mu gukumira ibi bibazo turimo turabona mu bana kubyara bakiri bato kwandura cyane indwara zifata mu myanya y'ibanga ibintu bitandukanye ababyeyi bafitemo uruhare ariko hari ikibazo turimo turabona cyane biciye muri counseling yo kuvugana n'abana umwe ku wundi batatu batanu abatugana kubera ibyo biterane turimo turakora cyane kandi dukoresha social media twasanze ahubwo ikibazo aho kiri cyane ni izi social media influence ya babyita peer pressure urungano kumva ko atabaho adafite copain ni iki buriya copain umusheri umukunzi hari nko twabajije afite ni mwana muto cyane afite imyaka 11 akora n'agakobwa gato karavuga ngo bintera isoni ngo mubandi kumva ko giwe ntafite umutipe ukibaza umwana w'imyaka 11 umaze kugira isoni kuba adafite umutipe ubundi 11 si umwana wakabaye uzi icyo kintu ahubwo nuko ku ishuri n'ahandi ufite ni peer pressure niyo pressure iva mu rungano social media n'ibindi byose ntekereza ko ubuzima turimo uyu munsi ni ubuzima bugoye ababyeyi bugoye igihugu bugoye ubuyobozi twese muri rusange n'abashumba muri rusange dufatanyije
kuko abana bamwe barayoborwa na social media ibintu barimo barabona barashaka kwigana abantu bo hanze abo bita ba role model ni umuntu wo hanze ejo bundi kwa gatandatu natanze urugero rw'umwana w'umukobwa ababyeyi bampaye we kuvugana nawe batireka tumuhe pastor je navugane nawe twumva impamvu n'umwana mutoya afite 21 no 20 agiye kuzagira 21 ariko ari hanze bamujyanye kwiga bagiye kumva bumva asigaye abana na boyfriend boyfriend bagira ngo n'umuntu mukuru basanga nawe n'uruhinja umwe afite 20 undi afite 21 agiye kuzuza 22 22 ababyeyi barahangayika bati pastor Julienne basi vugana nawe twumve ko abanze afokasinge ku masomo abanze kwanza yite ku buzima bwe are kuri pressure y'icyo gushaka umwana aransubiza ngiye deep cyane nkoresheje counseling nibindi kumara igihe aransubiza arambira ngo twashaka kugira ngo dufungure YouTube channel ati ntabwo twitegwiye kubyara vuba ngira ngo dufungure YouTube channel ngo tujye dukoreraho kirya kintu kitagute prank bajya kuri ama prank bajye bakora murabyumva ati numu boyfriend wanje numunyamahanga bahuriye hanze n'umusore bahuriye ku ishuri ariko ubu tuvugana umwana barabana nk'umugabo n'umugore amashuri yumvaga agiye kuyareka ngo akurikire akore YouTube channel ngo izambeshaho iza ngo tujye dukora utuntu muri Afrika badukurikire so mu magambo make nkurikije ababyeyi bagomba bafite uruhare rwabo mu kurera abana ariko nabo barimo baragorwa cyane kubera social media na influence irimira abahano hanze sinzi niba ngisubije neza yewe ikibazo cyanjye kiri ibanda kuri approach kubera ko umuntu yamaze kwinjira muri bira bintu mwana muto nkuriya ikiba kiriho cya mbere nuko ahunga umuntu wese waba ukeneye kumugira inama cyangwa se agashaka kukwereka yuko ibyo arimo arabizi kandi afite uburenganzira bwo kubikora I know so ndashaka kumenya approach kugira ngo dushobore gusova iyi situation yari abana barokoke kuko barimo barijya barimo bararimbuka mu by'ukuri mu byo umuntu yavuga ngo ni approach mufite nka grace room iyo dufite twizeye ikora neza ni ijambo ry'Imana sinzi kuri murabyumva icyo nshaka kuvuga ni ijambo ry'Imana cyane ko twagiye tugira muri gato mbere ya covid twagiye tugira abana abakobwa bahindutse completement tugasanga bari barafashwe inshuro zirenze byiresha tuba bajyana bakabafunga bakagira ngo babagorore bamurekura akongera gasubirayo bamurekura akongera gasubirayo bakamujyana mu kumugorora bakamugira inama akongera gasubirayo ijambo ry'Imana ryamugera mu mutima dukoresha approach yababivuyemo bakabaha ubuhamya aha ndahita mpamagara ababyeyi mpamagara bashumba bagenzi banjye n'ubuyobozi twese biratureba gufatanya kugira ngo turwanye ibi bintu birimo biratwangiriza abana bakiri batoya murakoze